Murakoze cyane kuba mwongeye kunyakira hano. Nitwa Nziza, ndi umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Deni nubwo yabaye ntaravuka, ariko umuryango wanjye wose warahashiriye, nta muntu nasigaranye kuri iyi si, ariyo mpamvu ngo nifatanye n'abavandimwe, ari nacyo gitumye nza hano kugira ngo basi mbaririmbire indirimbo ibahumuriza mu kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Mureke twibuke twiyubaka, ejo ni heza, nta kintu tuzaba twarashibutse. Ngiye kubaririmba indirimbo nakoze nshyashya ivuga ngo "Ihorere Rwanda". Ihorere Rwanda rwatubyaye, ihorere twarashibutse. Ihorere wowe wasigaye, nturi wenyine, twararokotse. Twihaye icyizere cyo kubaho. Hari mata ihinduka amaraso, igihe cy'umwijima gitaha mu rwa Gasabo. Abana bararira, ababyeyi bacura intimba, Gasabo yuzura amarira ndetse n'imirambo. Rwanda wowe wababaye, Rwanda wowe washavuye, twarababaye, twarashavuye, ntibizongera. Tuzaharanira kubaho twiyubaka, tuzaharanira kuba intwari, intwari, intwari. Jenoside yakorewe Abatutsi turayamaganye mu rwatubyaye. Tuzaharanira kubaho kw'ejo hazaza heza. Humura wowe wasigaye, nturi wenyine, ntwari, twarashibutse, twarashibutse, twarashibutse ntwari. Vibuze mugaruke ibuntu, usaba imbabazi uwo wahemukiye, muha agaciro ka muntu, umuhe kubaho kw'ejo hazaza. Ndibuka ba basaza n'abakambwe bagiye tubakunze, ndibuka ba bakecuru ntwari, babandi batwigishaga umuco n'ubumenyi, bagiye tubakunze. Babandi b'abarimu, babandi batwigishaga neza, gusa baragiye, kandi tuzahora iteka tubibuka. Nkotanyi wowe wakotanye ngo tube turiho, kabeho ntwari, Nkotanyi warakotanye tubaho, twihaye icyizere cyo kubaho. Ihorere wowe wasigaye, nturi wenyine, ihorere wowe wasigaye, nturi wenyine. Ikiremwa muntu kirahutazwa, igitambambuga nticyababariwe. 94 barurangiza bakora icyo bise kunyuguza. Rwanda. Ubabaye warashavuye, ntibizongera. Rwanda, warababaye, warashavuye, ntibizongera. Dufite Rudasumbwa mu mihigo, uzirusha intambwe, wowe watubanjirije imbere, none turiho. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo twagize utuyobora imbere yacu, kandi Rwanda Nkotanyi wakotanye tukabaho. Erega warababaye, ariko ntibizongera kubaho ukundi, ntibizongera kubaho ukundi. Mpora ihorere wowe wasigaye, mpora ihorere wowe wacitse ku icumu jenoside yakorewe Abatutsi. Turayamaganye mu rwatubyaye, tuzaharanira ko bitazongera kubaho. Jenoside yakorewe Abatutsi turayamaganye mu rwatubyaye, tuzaharanira ko bitazongera kubaho, tuzaharanira ko bitazongera kubaho. Reka twibuke twiyubaka. Burya kubaho ni ukwigira, kandi Imana yarakoze, yaturokoye ifatanyije n'Inkotanyi. Buriya Inkotanyi ntako zitagize. Tujye duhora iteka twibuka, tujye duhora iteka twibuka. Inkotanyi zarakotanye. Kuba ndi guhumeka uyu mwuka ni Inkotanyi, kuba wowe uri guhumeka uyu mwuka ni Inkotanyi. Twabayeho kandi tuzabaho, twarashibutse.